yanjye genderaho. Yesu ni inkoni yanjye genderaho. Yesu ni inkoni yanjye genderaho. Uri amaboko yanjye wanisha, uri imbaraga zanjye tsindisha, utatanyiriza kure abandwanya. Yesu ni inkoni yanjye genderaho. Uri amaboko yanjye wanisha, uri imbaraga zanjye tsindisha, utatanyiriza kure abandwanya. Yesu ni inkoni yanjye genderaho. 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 Aya maboko ni bari hano tuyakomeshe n'Imana yacu amashyi. Imana yavuganye na Yeremiya iti Yeremiya we mbese uzi iki? Ati nduzi inkoni y'umurinzi. Imana iti mbese waroye neza? Uko niko ndindisha baryanjye, harinda uwo naribwiye kugeza risohoye. Uko niko ndindisha baryanjye, harinda n'uwo naribwiye kugeza risohoye. Yesu ni inkoni yanjye genderaho. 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 Iyo nkoni yageze kwa Farawo, iri mu biganza bya Mose. Mose ayirambika hasi, ako kanya ihinduka inzoka. Abakonikoni nabo bazana izabo, nazo zihinduka inzoka. Iya Mose irazitoragura, irazitoragura, irazitoragura. Uhumure, Imana izi ibyawe, akaruta kandi kazakamira. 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 Yesu ni inkoni yanjye genderaho. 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 Yesu ni inkoni yanjye genderaho.